umukecuru urimo gutuma isaza ari umwuka w'urupfu. Shida iwago ribo ari umwuka w'urupfu. Mupfaniki ni mama wawe, mwagombaga kumuhamba. Saba boro tukore bamuterure ajya basha kwigenza. Ntabwo shiro mikoro, ntabwo ajya basha kwigenza. Yego ntago bibasha. Okay, abaporotokole mumuzana imbere mureke Yesu yamamara. Muterure tuzahora tuvuga imirimo yawe. Tuzahora Yesu we. Yafashwe ryari? Wa gatandatu. Yagombaga gupfa uwo munsi yafatiwe. Kuko ikintu cyaramugutuye, mbonye Imana yambwiye ngo cyaramwashije, cyamukubise, we yacyumvishe kimeze nk'ishoka iri kumusatura. Yego niko bimeze. Ari ikintu wigeze uyimbwiraho? Mureke Yesu yitwe umwana. Kikimara kumwasa aka kaboko kahise gapfa, kabaye paralize, ntigakora, ntabwo karamuhekenya gusa. Niko bimeze. Ntabwo yambara no hejuru ngubwo nicyo gitenge gusa yambaye, ntabwo ashaka kwambara. Kubera icyo atambara? Kubera kako kaboko nyine gasa nakabaye paralize, ahora ataka cyane nyine. Byahise biba uwo munsi. Yego. Sotile bawaga di before. Imana iravuze ngo bari bacukuye icyobo cyo kumushyinguramo. Bonye uyu mukecuru cyobo gicukuye imbere ye, bamushyize muri sereka y'ibiti ibi by'imbaho, murimo mumushyingura. Ku buryo nubwo wamuzanye wavuze ngo reka mfe kukujyana. Nawe ntago ari ubwa mbere yarateraniye hano. Ejo bundi kuwa mbere nibwo yarapfuye, aravuga ngo Imana iba yarimufashije wenda akaza hano bwa nyuma. Mwumvishe uko yasenga ngo Imana yaba yarimufashije akaza hano, ubundi akahita yipfira, yariho umwuka w'urupfu. Ariko iyo ugeze imbere y'Imana n'umuhanuzi w'Imana ikongera kubaho. Zamura haleluya. Tungana ikiganza, mumutunga ikiganza muvuge ngo yakire gukira. Data aragushimiye, iyi nkuba bamwoherereje igakubita, ikamukubita, ikamurushura, inebostire sortide before, ndayirukanye iyi myuka bukuzimu. Fire rekura. Daimon ndakuyirukanye. Soka wamurozi we. Ebano Imana iramwe ngo nabantu bagize ishyari, ari akazu mbona nduzuri kubaka. Imana irambwiye ngo hari inzu mbona urimo wubaka, nta nubwo wambwiye ko yubatse. Imana yambwiye ngo iyi nzu ukimara gutangira kuyubaka no kwigeza arigeze, bagize ishari baravuga ngo umukobwa kwa runaka akize, reka twice nyina atarabona ibyiza bye. Ni ishari. Sala biwa alastamo. N'izina rya Yesu, Mana nahawe imbaraga nawe zo kwirukana abadayimoni, ndamusengeye naboke dayimoni rekura. Fire. Bagutumye iki? Shaka iki kuri umubyeyi? Fire. Shaka iki dayimoni? Fire. Shaka iki muri we? Shaka iki?
uyu mubyeyi mushaka yiki ndakudi before still ribo talaza wini mini kitaye before taya one tie before. Oh my God, Imana irange ngo ni inkuba yamuhushuye stidibo. Soka wamurozi we, soka wamurozi we, rekuraho warupfuwe ndakwirukanye, waserikeye we ndakunanije, nohereje ubuzima, rohereje ubuzima, nakire nabohoke sti moramo takinimo stayamo ule be one time before igicucu cy'urupfu nyikwe kuri we, izi mbaraga zamukurikiranaga ndazinanije, nohereje ubuzima bwiza muri uyu mwana w'Imana, ndategetse Yesu bohora buno buzima beho. Mama hagarara, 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 memuriza, hagarara, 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 mugaruye mu kubaho. Mama, mama, uri muranyumva, uri muranyumva, murabona atari yagiye mwebwe, yarare. Amaboko yawe niyakira imbaraga, amaboko yawe niyakira imbaraga, wakire gukira, amaguru yawe akomere, umugongo wawe ukomere, turakudifosti wayi zolegidalabi. Niyo yabashaga kwicara yahekenyagwa. Mama ndeba hano, tera intambwe zawe, uri murandeba, murandeba hano, tera intambwe zawe. Ndakubohoje mu izina rya Yesu, ubeho, ubeho, vuga ngo Yesu urakoze kunyijije. Shamikoro vuga ngo Yesu umbabarire uburyo ntigeze nkwizera. Yesu ambabarire ku buryo ntigeze nyizera. Uyu munsi ndakwiringiye ko uranyijije. Uyu munsi ngiye kuba uranyijije. Amen. Give honor. Okay. Mama ngaho rambura amaboko. Data aragukijije. Rambura ngurya gira ngurya. Urabayeho gira ngurya. Yesu aramukijije. Data ya n'amazi asanzwe. Ereye umunsi ahibaye amaraso ya Yesu Kristo ashize ubuzima bwiza muri we, amugaruye mu kubaho, ugarutse mu kubaho mama, igicucu cy'urupfu kikuvuyeho. Yesu Kristo agwaye ubuzima, mumurekure agarara neza. Ngaho nkwirikira mama, nkwirikira, nkwirikira hano, nkwirikira hano. Yesu wabambwe agwaye ubuzima, agwaye kubaho, agwaye ubuzima, agwaye kubaho. Izina rya Yesu kira, kirusubirane ubuzima, kirusubirane kubaho. Izina rya Yesu. Ariko amashi yanyu ni ikibazo. Umukobwa we mu mikoro, mama wawe yabashaka kugenda batamufashe. No kwicara ntabwo yabishoboraga. None ubonye bigenze bite? Ubonye ari kugenda. Oh, uwo niwe Yesu nkorera. Mama komeza uze, twigendere, twigendere. Imirimo korera Imana yose irayandika, maze yajya kuguhemba ikura dosiye yawe. Sirayandika maze yajya kuguhembi kubura dosiye ya. Imirimo ukorera Imana yose urayandika, maze yajya kuguhemba kubura dosiye yawe. Maze yajya kuguhemba kubura dosiye yawe. Yewe maze yajya kuguhemba kubura dosiye yawe.
sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mama byinira imana iragucisha ni mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana sanzuri mwiza oh mana we sanzuri mwiza yewe ma ayi sanzuri mwiza oh mana we sanzuri mwiza yewe mana haleluya haleluya ushoboye byose mana we nawarondora umugambi wawe ushoboye byose mana we nawarondora ushoboye byose mana nawarondora umugambi wawe ushoboye byose tubwire mama byinaho reke mama byinire imana ushoboye byose yewe ushoboye byose mana andora umugambi ushoboye byose mana amina haleluya ibintu y'imana nkorera zana mikoro uhereze mama hano uhereze umukobwa we mama afata iyo mikoro jya yifatire ngaho babwire Imana ishimwe cyane ihabwa icyubahiro cyayo ubuzima mazemo iminsi kuva kuwa gatandatu bwari bwarangije kwiheba gusa usibye ko nabwiye Imana ngo Mana njye singifite imbaraga z'umubiri imbaraga zanjye zishyize izo nsigaranye n'izawe gusa niwe nzabona untabara kandi nubona ububabare bwose mfite ukabona ngomba kuza kugaragurika ntuzantabare vuba ntakomeje kuruhanya ni kandi ikindi uzambare mbanze njye mu rusengero nazanywe hano n'uriya mukobwa wanjye nje gusenga kubera ibigeragezo duhura nabyo buri munsi nuko aranzana nari maje gusengera kabiri muri iri dini umunsi n'ubwa gatatu ariko nabwiraga Imana ngo mbare mbanze ngere muri ra rusengero nzabone we yari yaje aje gusezera Imana kugira ngo yipfire nkabasaba umushumba mukuru n'abandi bitorero mu nsengere kuva nanafatwa undi nanywaga n'inzoga ariko kuva nafatwa n'inzoga pe ntawe nongeye kunywa niyo mpamvu nabanjije kukwatuza mama kugira ngo ngusengere wahawe imbabazi bose n'itorero ryose mufatanye kugira ngo ntabwo uzongera gusoma icupa ntazongera kunywa inzoga na rimwe mu icupa ngo bye bye kwame bye bye mwizina mama urabona utarupfire mu bya Yesu akutabaye ngaho genda ubabwe wabashaga kwijyana oya tubwire wabasha kwijyana ngaho genda uhereza Imana haleluya ufite mikoro muhe mikoro haleluya Imana ishimwe cyane wakabonye kamaboko ari kuyazamura mama zamura amaboko bibereke wabi amina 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 usifiwe Jehova haleluya wa mukobwa uwo ni musaza wawe muhobere mama mumubwire ngo mama turonge
mama ngayigendere gire mu mwanya wawe data arakubabare ntuzongeye byakundi akangaka karaza kubyimbuka neza nibyo bisigaye uragenda fata utuzi dushyushye ukozeho naho shoke yagize ya kiriya kintu cyagukubise nk'ishoka ni wacyumvise do pa yari inkuba bari bamwashije iramuhushura cyakubise rimwe nagiye kumva nari ngiye kunama ngiye gufura noneho ntaranafura numva ikintu kise gikubita ngo pa yari inkuba pa mama yanye rimwe musa yahise abantu twari kumwe baravuga ndababwiye ni nyamara ni ikintu kirankubise neza kiranyije n'ukuboko kuracitse nuko bahita bambwira ngo ubwo wenda nuko umaze iminsi uhembera ibishyimbo ngo uhembera ibishyimbo guhembera ibishyimbo nuko bigira gute ubwo kuva ubwo guhembera okay nuko ubwo ndangije bitangiyewe ndababwiye ni nyamara ntabwo ari byo bibiteye ubwo ya myenda uko nayinaze ni amashuka abiri nayimaje kunaga mu mazi yagumyemo gutyo nkaba nanifite umuntu yarimbwiye ngo naza mfashe gufura ubwo ajyamo arabifura ahamagara umukobwa we barabifatanya bari bo babimesa wenda barangiza ngewe ubwo nyine kuva ubwo no gukaraba sinongeye gukaraba ubwo n'ubu nabaga ndi kwa mukuru wanjye hari hafi ku Karuruma niwe umfata akankarabya ntabwo nashoboraga kwikarabya ukiva hano rero uratangira wiyoze vuga ngo amina Imana ishimwe cyane kagendera amahoro data n'umwami arakubona twigende amen haleluya nanjye bitewe nuko nabonaga mama wanjye amerewe mbese ntago biba byoroshye niba navuga ko tugira abanzi ntago mbizi ariko nyine dukunda nta yindi ndwara tujya turwara uretse amarozi ariko nyine Imana ibasha kugenda iturengera rero uno munsi nari navuze ngo uko biri kose nzi ko nagera hano hari icyo Imana iri bukore none rero Imana yagikoze dadi nta kintu mfite naguha ni inka ndayishaka ukomereye samashi ntabwo ngombwa wenda ko bivuga ntayizanye ariko kwifata ubwo birananiye numvaga nzabivuga nayizanye yego ariko Imana iranshoboza nzi neza yuko inyana ndayikwemereye Yesu agumugisha agukomeze mwigendere kwicarira mama igendere ntabwo wongera kugufata Yesu mumukomera amashyi n'umwami Yesu nibakiza mumukomera amashyi meshe haleluya haleluya sola why be the God before n'umwami nkorera aratabara kandi ahesha ubuzima no kubaho